Uwo ngo byagenze bite? Ariko wowe utaratangira gukundana wajya umbabarira nawe ko nicyo kigero nukigeramo nawe Sinakubwiye. uzabimenya. Wagurukira hehe? Kuki nyine ufite? Mu amahirwe ya nyuma. Chérie, ibintu byose bizakorerwa n'amafaranga koko, nta rukundo wakakira. Rwahe? Niba nkukunda Wese koko. Si. Sireke sire nine. Si. Ahubwo brother. Umva mbanza mubwire rero. Umuntu uza ku gipangu. Gipanga ariko ni ibiki? Oh babe. Chérie, Bite? Iri co ryaje gukora iki hano? Ariko mama, ese nawe urabwiye. Urabona rero tegera kubwiye kubyuka umesa mu gitondo. Aho se aba bana nzabagire ne sindebe akundi kamaze mu ikintu kimwe. Hasi ubwo ukamesa bigutwaye. Oya, kukameza nta kibazo, nzabakomeza, ariko bansubize ikibazo kimwe: mushiki wawe wanjye umwigisha ikinyabupfura. Mushiki wawe ntuwari se nturi mama we. Uri mama we. Cynthia! Muhamagara aza ko buri hano, reba ugarana amasaha ageze. Cynthia! Cynthia! Ariko sha, kandi reka nkubwire. Ubu uryamye iki saa ngahe, saa izi ngizi koko uryamye iki? Uryamye iki? Uraryama kugeza saa yine, ubu uryamye iki? Kandi aramukunda kuba Ukiruje iki amasaha? Ndaramukunda kaba kambaye, wajya wambara nk'umukobwa uri mu rugo. Eh. Ese nyine ko mwumva nyine ndi umukobwa, mugira ngo nambare nabi? Ariko mama bazabafurira, Aba bana. azabakuburira ibintu byose. Ubu ugira ngo basaza bawe bafate umwe abe aribo bakubura? Ariko se mumbabarire, reka nkubure. Kubura ahantu hose wakora amasuku, ujye uzinduka ukore amasuku hakiri kare, ubu uzaba ubisanga. Nzajya mbikora mama. Muri iyi minsi. Ninjye wabyaye. Mama dore. Mama warebye dodo. Ndebe. Ntabwo ntuza niba abyuka atinze. Ndebera wowe nguyu noneho sinzi icyo yabakana nk'ikijumba Se neza. ko ndiko Neza. nabyaye arwaye azo? Abana bawe si sawa. Azo, wabaye iki? Noneho ukuntu ari kumva. Ese uburyo bakubaza ntabwo wumva, ntabwo wabasha gusubiza. Azo, umwana wanjye nyamara ashobora kuba arwaye, tukaba turi gukina, ntabwo ari ukunywa umwana wanjye musanzwe muzi pe. Aga. Kuba ukina mu bikomeye ntawamenya. Wakuye amaguru se nkikuguru. Nawe buretse urabona umwana wanjye ataba adafite ikibazo. Nawe uri kumuneza nese gukura ibirenge nkakubura ni ikibazo? Uretse umwana wawe iki? Ese ubundi wowe ntiwakabaye wabyutse kare ugakubura mbere y'abandi bose, tukaza kubyuka ibintu byarangiye? Rwose ni munteranije. Ah. Ngiye kuhakora. Idara rya filime ko riba ryagukunze. Nizere ko utayikunda. Kuri kundeba gutya wabaye iki? Basi niba ufite umwana wanjye yabaye iki? Wajya ndeba, ntabwo umwana wanjye ari kumva se ngo oya, tuza, tuza umbwire, tuza, tuza, ngiye ko umubwire n'igihe umuntu ugomba kubwira ibibazo byose ufite. Ararwaye se? Kazo, warwaye? Ese ubundi ko mbona ntacyo akubwiye? Kazo. Kazo, kazo, kazo. Ese bayabaye? Ikihe kibazo umwana wanjye n'ibyo ufite mbwira? Kazo. Ese ko mbona ntacyo? Mwana. Waramutse neza, chérie. Eh, ndamukane. Waramutse. Ndamuka mu bike. Chérie, wenda ngo nta nubwo wanansubiza koko. Ubu twapfuye iki cyatuma utanansubiza nibura? Eh, niyo mpamvu noneho wari uri Ariko kungirira. Niyo mpamvu wari uri kunzamurira isukari Ni ukuri mbabarira. nkomangira Oya, urugi. ntabwo nakomanze cyane, ni ukuri mbabarira. Mbabarira pe. Ntabwo nkushaka iwanjye. Chérie, ntabwo Ndakwinginze. ni ukuri kubana, mbabarira pe. Mbabarira, mbabarira tugirane ikiganiro nishaka ikibi y'iminota 2. Kuki cyawe Mbabarira. nziza? Mfite Nyine impamvu, kuki cyawe nyine mfite impamvu nzindutse. Mfite impamvu nzindutse, Uzi mbabarira gukora pe. iki? Ni ukuri kw'Imana Ahubwo mbabarira. mbwira uje aha ngaha. Chérie, wambabariye koko. Mvira. Wambabariye. Mvira ku muryango, ndakwinginze, mbabarira. Chérie, wangiriye imbabazi. Wangiriye imbabazi koko. Mbabarira ni ukuri nushaka iminota Wagurukira 2 hehe? yonyine. Kuki nyine Mpa amahirwe ufite? ya nyuma. Mpa amahirwe ya nyuma. Chérie, ibintu byose bizakorerwa n'amafaranga koko, nta rukundo wakakira. Rwahe? Niba nkukunda Wese koko. urarugira. Urukundo ni amafaranga. Mbabarira. Ndekuzwa ku mavuta yawe, nzi ko mbona uri kunkorakora unkabakaba nkaho Nzayashaka wajya. basi. Nzayashaka. Mpagurukira. Si ubwoba koko, wangiriye ibambe koko. Wangiriye ibambe koko. Mpagurukira cyangwa ugende. Si wowe n'ubu bugufi bwawe ko uzajya. Mbese mama, wowe ubugufi bwawe ugiye kunkura rero burya. Uragarutse se mbaye? Kozo wagarutse nuko mwana we mwana yawe si umwana wanjye yabaye iki koko? Reba ukuntu wagiye umeze, reba ukuntu ugarutse umeze ubwo ukagira ngo tugukorere iki? Wakihanganye koko. Ubuzima ntabwo nzabushobora. Ese muvandi, wabaye iki? Byakugendekeye gute? Niba naravukiye Ko wagiye kubabara, urakaye. ntabwo mbizi pe. Niba naravukiye kubabara, Mana igira neza. Byagenze bite? Wavukiye kubabara? Mwana wawe wintera agahinda, mbabarira. Mama arankatiye pe, arankatiye ni ukuri kw'Imana. Bivuze ngo Sha mani, ibyo uvuga ureke kukomeza wigira ibyo bintu byawe ntazi ibyo. Umenye gutyo nyine ko yagize. Yakwanze. Iyo wakwanze. Umubebe ntabwo usobanura ngo wamagana akaza yabyimbye yarakaye. Yagiye yarakaye buriya asigaye. Ariko mama ndashaka kukubaza, uretse mbere yo kubaza ubundi mu by'ukuri umukobwa Gusa ntabwo wavuga ngo umukobwa wa kabiri, uwa gatatu, none n'uwa kane arongera arankatiye. Ubu ibyanyu byanyu byaba gucuranga bagiye mu bantu ngo bakwanze. Abakobwa bane se bose. Wowe nta nubwo wabaza amana. Ntukazo. Nta nubwo wagira uwo waza ngo ugirishe inama nka garafurere ma. Wari wambona nza narakaye? Yambaye mwitonze ubona. Aho baza baza baza. Yakwanze byagenze bite? Sobanura njyewe rero cyane uri kugeza ku cyane. Mama, ntabwo icyo nasobanura, ntacyo mfite nasobanura. Icyo ugomba kwitega ni icy'uko nta mukazana uzambaza, nta kintu nyine ugomba kumbaza ku bijyanye n'abakobwa. Ubwo nyine igitsina gore ndarekuye. Ariko se kamubaza buri se baramubaza. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Ntabwo ibyo bintu njyewe kamubwira ibyo bintu ntabwo bikunze. Uwo mukobwa agomba gufata uwo mukobwa bamubwira umukobwa, umuhungu wanjye, umuhungu wanjye mwiza, uri mwiza, uri mwiza, umbura uri mwiza. Wowe yishyuye mu bintu by'ababebe hano hanze ubuzima bwanjye. Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Uri mwiza kandi Urashobora arakunda arakunda arambona njye uretse imvura nsobanurira umukobwa ninde akwanza ate umva umuhungu wanjye yirirwa yababaye yarize dahise. Yiborerega ntabwo Kuki? Mama nawe aranzetse, none se niba yamwanze urabikora we? Aramukunda yanze akunze uwo mukobwa njye. Rose. Kuki byari kumumbonamo mumbonamo? Ahubwo natwereke umuntu wamwanze ubundi turebe kuko bikunze. Ntacyo mfite nakubeshya. Umukobwa uramunyereka, njyewe ntabwo mbyemera. Uwo mukobwa aransobanurira neza. Ubaze brother, wowe twereke umuntu. Uri umwaye umuhungu wanjye amwaye. Wambabariye, wambabariye ko nawe icyo kigero uzakigeramo, ko nawe uzabona ko mbizi. Kamuru, ngeze ni garafurere wawe. Uzi ko ntakunda se? Ariko ikibazo ntabwo wabaye. Ahubwo twereke umuntu. Uri mwiza. Ngo Kandi nta mafaranga ngira, ngo nta muryango ukize mfite. Wowe turebye mbona turakennye cyane, turi abakene, twapfuye, ku buryo yavuga ngo umwana wanjye ngo aramubenze mu rugo. Nanjye ubwo bavuga ngo bamwe babanza bababenze. Wakangahe se? Wavuze ko ari uwakangahe? Wemere uko biba byagenze. Uko biba byagenze. Aba yagiye we akajyana ibintu bya joteme se cyakora mu makuru y'iminsi. Namwe mwigashe umutwe nawe. Si uri mukobwa wamubajije se. We ntakunda na hanze ejo muzamukunda. Ese ko n'umuntu ari kumubaza uwo ari we agaceceka yawe. Nabyigumanye. Nabyigumanye ntacyo bavuga. Icyo ngiye gukora rero, kereka kugenda nkamukubita nkamuha isomo rya nyaryo, nibwo nibura wenda yabasha kumva ukuri. Njye Umva, ngenda nkubwire nanjye nawe. Ndagusetse. Umugore ushaka mwaza ukajya kumubereka ukamumfasha, najya kumwifasha ndagenda kubagira ibisiga byibura. Ntabwo bikunda. Aho ubera bucuraze. Tujye kureba. Kubita bivemo ariko bikabikora. Ko numva mushaka kunturaho urugi, kino gipangu ni icyawe cyangwa mbese ni nawe? Je gukora cyangwa Ni iki kitumvikana se? Kiki? Uyu ureba ni mama, uyu ureba ni brother, uyu ni sister. Nutanyumvira ahangaha, ntabwo nkeka ko hari ikintu hari uzigera unyumva. Nese ubazanya no gukora iki? Uretse Ubundi uzansuzugura kugeza ryari? Ubu urarebye ubona umuhungu wanjye amwaye he ku byo wifata ukanyagira umwana? Reba umwana wanjye ubwiza afite, urebe ukuntu areshya, urebe ukuntu ari muremure. Yewe se, ndeba ko numva uri kutakagiza umuhungu wawe afite Ngatubwira icyo amafaranga se iki? Brother, niwe. Ese ubundi muje hano gukora iki? Utadusuzugura, ntabwo udutunze, turakwiyamye uko tubayeho. Umva mugore, jyana n'umuhungu wawe n'abakobwa bawe n'iki, ntabwo mbakeneye ahangaha. We, ndakwiyamye. None ukuntu uri kugenda unyogaho, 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 nta soni? Please, sister, sister. Ubu ngubu Watuje. tuvuge Nta nubwo yuko basi wakumva n'icyo abantu bari kubaza. wirebye. Muza kumbaza iki kindi? Muraza kumbaza iki? Umuhungu wanjye ngo wamwanze, ngo Wowe urandeba iki? Urabona we wanyigezaho? Umva, ndakwiyamye, utandukira umwana. We, Ushyira umwana. Mada, ndakwiyamye, jyana bano bana bawe, ntabwo mbakeneye ahangaha. Umuhungu Aha wanjye niba banza. Wabonye harebe. Erega ibi ngibi natwe turabifite. Ufite iki? Ufite iki? Banza usobanurire Ufite umuhungu iki? wanjye ureba ufite ubwiza bungana Ubuhe gutya. Ubuhe bwiza? Ubwiza budasamaje. Ni gute? Ubwiza budasamaje. Ushingiye ku cyo uvuga ngo ntabwo bushamaje? Kuki ku mafaranga afite? Umva. Ndeba ubwo bwiza bwawe ra. Si. Sireke, sireyini. Si. Ahubwo brother, Umva, mbanza mubwire rero wa mukobwa. Ndeba mpagaze menshi, chérie, ntabwo ndi nkawe. Urumva? Nta soni. Ubundi se njye nkeneye kuba umukazana wanyu? Kuki mufite nta mafaranga, nta ki, nta ki? Ndekura, ndakwiyamye nawe. Utadusuzugura, utadusuzugura. Umva mukecuru, nawe Uvane hano ndakwiyamye. agasuzuguro. Ndakwiyamye. Kakurenze. Harebe. Aka gasuzuguro kawe ubu nakakumara, wa mukobwa we. Ahubwo mukingukire kuntuza ku gipangu. Gipangu ariko ni ibiki? Uri kuzi, ndi kumva wavuze urupangu. Oya, harebe, wahabonye? Ni wowe se ko ndi kumva washinze? Ni iwawe none? Ahangaha ni iwanjye, hano ni iwanjye, urumva? Ntabwo ari Umva, tubanza twumvikane. Kandi ikindi, muri mwese Ako gasuzuguro ndabona nta kintu na kimwe kuturebesha, mufite. Ushobora kuzifuza Urumva? umuhungu wanjye utakimubona. Ariko reba umuhungu wanyu, Utananyubashye reba ntabwo afite wakumama. iki se? Utananyubashye ntabwo wakumama mama koko. Mbabarira. Ubwo nta Nawe nubwo bugira. Bwiki niyo mpamvu bagiye kubahuruza se? Namuzana se mama? Oya, Agomba kuza kunsabira imbabazi. Reba ariko, reba umuhungu wawe, wamubonye? Murebe nanjye ndebe. Ujya umbabarira nawe. Oya, ndeba, wambonye? Nta hantu na hamwe muriye na kano gasoresore kawe, urumva? Twakubonye ariko. Ahubwo se ubu ngubu ko mbona mwaturamye ahangaha, ubu ngubu nyiri iki gipangu aje ahangaha, mwamubwira ngo iki? Igipangu yitwa. Oya, mwamubwira ngo iki? Mwamubwira ngo iki? Uwo nyiri igipangu. Ehehe, nta soni ikihe? Mwaje gushinga mufite iki? Cyamani gituza. Muze Bivuga ngo kubaza. igipangu si icyawe, gifite nyiracyo. It's me, umusheri wanjye ufite amafaranga, utari nk'iyi mbobo yanyu. Ariko uyu ni Nta umusore. soni. Uyu ni umusore. Umusore w'iki? Umusore utagira amafaranga, umusore afite iki? Abakobwa. Ubwiza budahagije gusa. Ubwiza buhe se? Wanga kunsuzugurira ahangaha ngo ni ukuri kubona. Umva, waje nagutumiye, nagusanze iwawe. Ntawakurenganya kuri. Mvira iwanjye, umva, mumvire ku rupangu. Ufite iki? Nyamara mbere warambuye. Ntabwo nigeze ngukunda. Ugenda gake. Noneho warambeshya. Ehehehe. Warambeshya. Umva, sinigeze ngukunda. Aba baje mu biki mu rugo rwanjye? Babe, aba ngaba baje gusabiriza. Niyo mpamvu mbona basa n'ivumbi. Mwaje gusabiriza? Yego. Ngo ndabona musa n'ico ahubwo Twebwe musibye no twaje gusabiriza. gusabiriza. Umva baje. Njye naje gusabiriza. Baby, njyewe Naje gusabiriza. baje, bano bantu Koko naje ntabwo gusabiriza. bazi. None uyu uko areba nk'umuhirimbiri yaje mu biki? Nturebe ibintu nkoze. Uyu niwe.